ariko abantu b'iyi mitsi baranyubiwe ariko abantu b'iyi mitsi baranyubiwe niko mba mbivugisha ngo muzajya mu ijuru ariko mba mbona muzaryumva nk'amatangazo pe ntabwo ari wowe mana yo mu ijuru ariko abantu b'iyi mitsi baranyubiwe barumva nubwo ngo muzajya mu ijuru ariko mba mbona muzaryumva nk'amatangazo sha niko ariko abantu b'iyi mitsi baranyubiye urumva uburyo mba mwivugishwa ngo muzajya mu ijuru kuko mubona muzaryumva nk'amatangazo pe urumva umukango wateje mu murenge wose wowe nk'ibi ni ikinyarwanda nk'ubu ngubu ibyo tuza kumumagira iwanjye ibyo kubwira amateshwa nk'ayo ngayo ubumva ntibere ariko abantu b'iyi mitsi baranyubiye mba muvuga ngo mba muzajya mu ijuru kuko mba mbona ijuru muzaryumva nk'amatangazo pe urumva umukango wateje muri umwe muri ijya ngaha nk'ibi ni ikinyarwanda nk'ibyo utuza kumumangira umbwira amateshwa yawe ntibere mu kazi ubumva bari bumare iki kandi isubire mu kazi mbasa mbasa ariko wa mugabo we uretse kunyirengagiza ntabwo ari wowe nimugoroba naraye nje kuguza amafaranga 500 ngo nigurire utugari none ko utayubatse nako nabazaga ubusa cyangwa uranansekeje urababuza ibyo kurya none ngo uzubake inzu umva inzu ntiyubakwa n'amagambo niyo hariya munwa noneho n'umunwa mutuze mwe kwiha rubanda uwabona mubyutse mu rwanda muri iki gitondo ntiyabona ko muri muramukoro mutuze njyewe nazindutse nyine mumumuritse mbanze nsobanura sibyo ntimugaseke umuntu atarasobanura data muyobozi hari ukuntu ushakana n'umugore wa sibyo ko kuri uwo mukiriya abajene mayire reba itama ryarabyimbye wabaye nk'urupondo ni amaso muyobozi dukomeze uziyo ni ihene kuvuga cyaze vi musaturetse abantu wakintu musaturetse abakwe ubaheretse abakwe wakintu iyi ni lisite y'impamvu twakabaye twaramenye ariko kuri uyu mwanya twaje kureba twagiye action iyi ni lisite y'impamvu twakabaye twaramenye ariko kubera ko twataye umwanya twaje kureba zino ngagari zigomba kuyadusubiza vuba vuba senyine iyi ni ugutari kubona vuba isi kugeza igihe muri 500 polisi zamfatanye munarebe hano reba nange hano ni ibici zirenga veni zijya kwambuka amaforode none ziracyari mu rugo biza zawe wari zembe wari twije manura se jyuganura gabanye manura gabanyira rishado ruramwana n'ubu ongeraho ngo bwa gitarama niyi kangu yanyanga izi kushini zikama yanagenda n'indi kazi izi foni zikama ntabwo ku isi duhamya nawe turamye twitwaye nkomeze ntabwo ku isi turamya so ntawe duhaba mena kagatara nabwo ye ntawe ku isi turamya so ntawe duhaba mena kagatara bisi nawe kagatara Allahu akbar ibi ni hano musubirayo kugiye cya ryangombe mureke nibarize nanjye uyu mudive mwabarokoremwe n'abakatolike abisilamu basere yego da nibyo imyaka yakuye iminsi yego da nibyo imana yakoze iminsi itandatu uwa karindwi iraruhuka kandi twe dukora iminsi igihumbi imyaka igihumbi rero padira kukanyuzanye ni neza ngo mukomeze akabi pasiteri by'ikigihe bigize ibiki kandi nshya wowe wamudivewe ubonye ariko kubaza ibintu biburira ibisubizo urangije utangiye kwishyanura uyobora zino gahunda ari nk'aho ari we ubishinzwe ariko akasakumira ubaho Ya guru sana cyo dagi sana cyo boss aguse boss
uramukobwa nabyuka ndamuzimana iki dore ko nta kintu kimwe kiri muri nonzo yewe no muwono umve ngo nta kintu kirimo uze kumaza icyafata icyo cyo cyose ugende ugifate kuri boutique yego we kandi namwihurira okay nimba ko bitene nuko byose mite mbivuga byose reka mbivuga mbishyire ku murongo aha nta majyana hari nta sobo ni hari nta super deep zihari okay nimba ko bimeze byose no reka mbikubwira byose reka mita mbikubwira aha nta majyana hari nta sobo ni hari nta sukari hari nta
Mama, Mama, we saw you going. I'm really going. We're going to come over. Nizera ko naza kuburamo wagira mu gasanga ubuze ndirimbo za kuririmba subu ho ayibo hehe banzo ririmbe numve ririmba numve ikigeragezo sikarandi kandi se numbo urage umugabane wagabanye kandi byago bikokame ratwagize rukaho nyishyo shaho usujya ngo sindi bukuremo nk'igihumbi ko rarugendo rwarero igihumbi cyose mota Oya rwose isanze bari arahenze ihangane ni igihumbi cyonyine nta reka igihumbi cyaheye koramo 800 mani ihangane byibuze icyabiri nk'umuntu wanje na kare neza mutari mutari reka utasiba abantu ndiye butasiba abantu ndiye ahantu umukwe rwo nahazi ariko ntago harenze amafaranga 600 ntago ushoka rwose nukaje biba abantu tureba mwana to tureba rata amafaranga bari kukwiba ushaka njye wayanyihe ko nyicuza ubundi se nkawe urimo urarushye mashe yo jere kandi kwirirwa ibungana inzira zose Hanyuma se yaje rekane rwirirwa ibungana inzira zose ni yisoro. Yisoro. Isora. Basigura bise. Ntazo ndya yewe. Basigura umugore wabo. Nawe nazarya. Waguriye muturanye. Reka namuturanye mbana na gusa. Ngabyura basigura kibi. Kuri gusekaza mwana. Bakuzi ushatse kuvuga ko rakino kimuri bunguri. Na na kimwe ndi bukwe. Basikigwi. Nwa turakaba nari amafaranga uwa mukobwa guhaye. Nahita nkumanya uri mutonje kuvuga kuri amafaranga batawe. Genda se nyine reka guhomvuga mu bantu uvuga amahombwa adafite epfo na ruguru. Genda se nyine ugira ko guhomvuga mu bantu uvuga amahombwa adafite epfo na ruguru. Usaka kantu. Genda se nyine reka guhomvuga mu bantu amahombwa adafite umutwe ni. Genda se nyine reka guhomvuga amahombwa adafite umutwe ni. Genda se nyine reka guhomvuga mu bantu uvuga amahombwa adafite umutwe ni kibo. Hoya nabyimbabazi kubwira Abona kwa gusuzugura mu buka bwawe sha Abona kwa gusuzugura mu buka bwawe sha Shabya hapa nago nenzi kuri amugabo ari injeje Nangira hembonya bo nkingira Eh none se namwe mu buka bwanyu babubirukanyemo Tuka mugabo we nabyo bikureye Ako rero umutima mu bwose mufite no mundi wamarwa naka kabiskuti mushaka kumwana kagura nyine ti. Iyi botika yitazagira ari kugeza subizamo hano. Ubwo se ubwiki cyo ari kudufasha niki? Kubwo kuko tubwiye ko. Tubwiye ko ubwo biskuti gari ko kabimara kwa. Eric Park. Kuko tubwiye ko twa biskuti. Wawe ari twa tumara kawa. Ako kana kari ko kani. Kuko tubwiye ko twa biskuti twaye twa. Ah. Ubwo se ubwiki cyo ari kudufasha niki? Kuko tubwiye ko twa biskuti twawe ari cyo twatumara twa.